mu masaha make atambutse ni bwo umubyeyi washima diani rwigara ari we adelini rwigara yagiye mu binyamakuru rutwitsi avuga nanone ibikomeye cyane kuri leta y'u rwanda agamije kuyisebya ndetse no kuyiharabika benshi rero batangiye kugira ngo daniel Rwigara atangiye gukoresha umubyeyi we mu rwego rwo gusebya leta y'u rwanda ndetse no kuyiharabika cyane ko aherutse nawe kwikoma umukuru w'igihugu cy'u rwanda amubaza impamvu atamwemereye kwiyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu nyamara kandi umukuru w'igihugu ntabwo yari akwiye kubazwa ibingibi cyane ko n'ubundi we adafite uruhare mu bijyanye n'ibyemezo neke ifata umunsi ku wundi Diane rero shima rwigara uyu munsi nibwo yongeye gutungurana cyane nyuma y'imvugo y'umubyeyi we iharabika urwana ndetse no kwifatanya n'abarwanya leta y'u rwanda mu rwego rwo gusohora inkuru tw'itsi zisebya leta y'u rwanda mu magambo y'uyu mukobwa ari we shima diane rwigara wifuza kwiyamamariza umukuru wifuza kwiyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu cy'u rwanda ku rubuga rwe rwa twitter yanditse agira ati ibyo umubyeyi wacu atangaza mu biganiro n'ibitekerezo bye bwite yabanje cyangwa abasaza banjye naho duhuriye nabyo ni ibintu byakiriwe mu buryo ubutanukanye n'abamukunda yewe n'abanzi be kuko benshi nago batekerezaga uburyo ki umubyeyi wadiyani rwigara itangaza itangazamakuru akavuga ibintu nabiriya bigamije guharabika urwanda ndetse no gusebya u rwanda umwana we atabizi cyangwa se batabigiriyeho inama ngo bicare babifatireho imyanzuro uyu munsi rero iyi nkuru yatunguye benshi kuko benshi batangiye gusesengura byinshi bigendanye nibyo Daniel rwigara yari aherutse gutangaza ariko mu buryo bweruye Daniel rwigara yagaragaje ko yitandukanyije n'abarwanya leta y'u rwanda yemera no gukura amaboko ku muryango we n'umubyeyi we adirine rwigara afata umwanzuro wo gutangaza yuko yitandukanyije n'ibitekerezo byabo ko we ndetse n'abavandimwe be bose naho bahuriye n'abarwanya ubutegetsi bw'u rwanda ubusesenguzo rero bugaragazwa n'abantu batandukanye by'umwihariko impuguke mu za polutike bagaragaza yuko uyu diane nshima rwigara ibi bitangaje agamije n'ubundi kwerekana yuko yiteguye ndetse ko yamaze kwitandukanya n'abarwanya leta y'u rwanda gusa ariko ibi byose ngo biri muri gahunda ngo yo kuba urutonde n'ubundi ruhamye cyangwa se urutonde rutar rw'agateganyo ku kwiyamamariza umukuru w'igihugu cy'u rwanda ruzasohorwa mu minsi iri imbere na neke nawe azaba ariho ndani rwigara rero ibi ngibi ni naho yahereye agaragaza yuko asabye imbabazi ku magambo aherutse gutangaza yibasira umukuru w'igihugu cy'u rwanda kuko yaramutaginze ku rubuga rwe rwa twita n'ubundi amubaza impamvu atamwemerera kwiyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu cy'u rwanda kandi yujuje ibisabwa n'ubundi yamubazaga impamvu yamwangiye kumuha umwanya cyangwa se kumuha amahirwe kugira ngo nawe atakandida yiwe ubundi yiyamamarize umwanya mukuru w'igihugu cy'u rwanda avuga yuko ibi bibaye ku nshuro ya kabiri diane rwigara rero hari benshi bagiye batanga ibitekerezo kuri iyi nkuru yashyize ahagaragara bigendanye n'ibyo umubyeyi we aderine rwigara yashyize ahagaragara kuko benshi n'ubundi bamwe na bamwe bagaragaje uburyo ki uyu diane ishema rwigara rwose nubwo yahabwa amahirwe ngo yiyamamarize umwanya w'umukuru w'igihugu cy'u rwanda cyangwa se nubwo yahabwa amasaha make cyane ngo ayobore u rwanda yarushyira ahabe cyane kuko nubundi kubaha umuryango we cyangwa se umuryango we nawo ubwawo uracyarimo ibibazo bikomeye mu gihe rero ibi atarabasha kubikemura hari bamwe mu banyarwanda bari kumuha inkwenene kubigendanye n'ibyo yanditse agaragaza uburyo ki yitandukanyije n'abarwanya leta y'u rwanda mu gihe nawe azwiho amagambo aharabika leta y'u rwanda ndetse no kuvuga nabi umukuru w'igihugu cy'u rwanda hari uwitwa munyakazi sadate yatanze igitekerezo kigira kiti yewe uyu muryango ujya pe kandi ukambere isomo rikomeye mu buzima ariko ubundi byagenze gute kugira ngo mwisange aha mwana nta mukuru nta n'umwe ushobora kugira inama abandi imana itanga ubutunzi bw'isi ikakwima amahoro yo kuryohamo ikakwima amahoro yo ku mutima no mu muryango ariko mana imana yahaye famiri yanyu amafaranga ibima ituze no kunyurwa ibateza umwiryane n'ihangana ariko mana ariko ubu nimubona ko mwirushya mukanarushya imitima yanyu imana yahaye ubutunzi butagereranywa rujugiro ariko imwimikamo ubugegera butagereranywa birangira apfa yangara nk'utagira gakondo ese buriya ni nirya isomo ryiza kuri twese niyo mpamvu naje gusanga iby'iyi si ari amayobera pe ubutunzi buruta bwo buruta bwose ni ukwibanira neza n'abantu naho kwiringira imana bikaruta amagana y'amafaranga ni ukuri muri urugero rwabo imana yahaye ibipapuro twita amafaranga ariko ibima amahoro n'ituze rero diane rwigara hari n'abandi bagiye bamugira inama yo kuva muri politiki akazinga akarago ke kuko n'ubundi atayishoboye kuko agaragaza yuko yifuza kuyobora umuryango mugari w'abanyarwanda mu gihe n'umuryango we utarenze abantu batanu wamunaniye kuwuyobora abenshi rero inama ya mbere bamugira ni ukuva kwizima politiki mu buryo bwa burundu hari n’ubundi watanze igitekerezo kigira kiti ubu ni ukuvuga ko witandukanyije n'umubyeyi wawe aho kumufasha ngo rwose mu inama niba narwaye mu murinde ibyo ibitangazamakuru twitsi uhisemo kwitandukanya nawe nta kumira Rwigara n'ubundi benshi mu banyarwanda bamuhaye inkwenene ati mesaje waba wayigejeje kuri mama wawe ku nawe hari benshi rwose bagiye bagaragaza yuko uyu diane rwigara hari n'ubundi watanze igitekerezo kigira kiti ubwo urahitamo kumubera umwana gito se kandi kudafasha umubyeyi wawe cyangwa ngo umube hafi ahubwo ugahitamo kwitandukanya nawe ni ubukunguzi pe ni benshi n'ubundi bagiye batanga ibitekerezo bitandukanye hari n'ubundi bagize uti gushima imana ni ukuri koko umubyeyi ni uko arakubyara aragukuza none witandukanyije nawe ntekereza ko ibyo usohoye ku munwa bihabanye kure n'ibyo utekereza ahubwo ni ukomeza kugira imikino ukomeza ukomeza kwikinira n'ubwo bwose nta musaruro na muke uzavamo ndani rero n'ubundi ikigaragara ni uko ari gukina inkuru cyangwa se ari gushaka uburyo bwose bwamugeza ku kuba neke yamwemerera kuba kandidatire ye yakemerwa ubundi akaba n'ubundi yakemererwa kwiyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu cy'u rwanda cyane ko n'ubundi ariho hantu honyine ari gushaka kugana kuko n'ubundi diane rwigara kuba yasabye imbabazi akemera gucisha bugufi akagaragaza yuko yitandukanyije n'abarwanya leta y'u rwanda akemera no kwitandukanya n'umuryango we ni ibintu rwose byashimishije benshi kuri ubu ngubu benshi rwose bahamya neza yuko diane ishima rwigara yaba yemeye kujya ku murongo bigendanye no kuba yifuza kwiyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu cy'u rwanda gusa ariko burya ntabwo twasoza tutakubwiye imibanire hagati ya aderine rwigara n'akazu cyane ko n'ubundi ari nayo yatumye aba mubi cyane kurushaho kugeza amagingo aya ngaya akaba yarahisemo kwiyegereza abarwanya leta y'u rwanda burya ibi ngibi bifite isano mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani aderine rwigara mukangimanye yari umuto mu rugo rwa perezida juvenali habyarimana ababizi bavuga ko ari we wari ufite isoko ryo guhahira urugo amarido yo mu nzu amashuka yo kuryamira n'ibindi bikoresho byo mu rugo kwa perezida habyarimana i kanombe harimo ndetse gukora isuku no gutegura mu nzu nk'uko byumvikana yari umuntu wa hafi cyane y'umuryango wa Juvenal habyarimana muri iyo myaka aderanyirijwe Rwigara yari afite inshuti z'abasirikare bakuru mu ngabo za fari bamufashaga kubigeraho barimo na we habyarimana akaba n'umujyanama we wihariye koroneli elia Sagatwa na koroneli rwagafirita warukuriye jendarime ndetse hari n'abavuga ko rwagafirita yaba yaranabyaranye umwana w'imfura na aderine rwigara umucuruzi nzabarinda saviye bivugwa ko ari we watwaraga aderine rwigara mu modoka ye amujyana akanamuvana kwa koronelisi sagatwa i masaka undi uvugwa kuba inshuti ya darine ni yezu wari ushinzwe iperereza muri leta ya habyarimana aderine yategekaga rwigara asina paul mu rugo no mu bucuruzi yishingikirije ko aziranye cyangwa ari inshuti y'abasirikare bakuru n'abandi bacuruzi bakomeye nka nzabarinda saviye wari ukomeye muri emelinede na musabe pasiteri uyoboraga bakari aderene yategetse rwigara gukorana ubucuruzi n'abasirikare nka rwagafirita kuko ngo yari yabimusabye ko yabwira umugabo we bagafatanya mu bucuruzi abasirikare n'inirahamwe zikomeye kandi bivugwa ko aribo bafashaga rwigara gukora forode babisabwe na derine kubera derine rero yari umutoni muri leta yabyarimana byatumye umugabo we rwigara akorana ubucuruzi na leta ko yani, rwose yanateraga inkunga amasiganwa y'amagare icyo tuzi nka tordi rwanda magingo ya rero wigaa n'ubundi ntabwo ariava ku barwanya leta y'u rwanda bahoze ari abatoni kuri perezida juvenar habyarimana kuko ubu ngubu ntabo ariho nyine yagarukiye ahubwo yanagiye gushaka umubano ku bahuze ari abatoni kuri perezida wa repubulika y'u rwanda paul kagame harimo bakayumba nyamwasa nubwo nabo bagiye bacane umubano gakegake gusa ariko hari n'abandi benshi cyane yakunze guhuza umubano na bo ngahe nguku diane rwigara rero ko ubu ngubu yitandukanyije n'umubyeyi we mu rwego rwo gushaka impamvu neke yashingiraho ivuga iti reka twemerere diane rwigara nawe ajye ku rutonde rw'abagomba kwiyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu cy'u rwanda ngahe nguku rero uyu munsi ibi ni byo twifuza guhera muzirimuzingo turakomeza gukurikirana ingingo ku yindi ku bigendanye n'ubundi nibyo diane ishima rwigara akomeje kwirukamo n'ubwo benshi k'uruhu ngubu inama ya mbere bari kumugira ariyo kuva ku izima ubundi agasezera ibya politiki